ngasura uko uturanga aho ngaho gato isirimba ariko be yaracuranze cyane cyane kwikorara ese ni korara y'indirimbo uririmbye mukanya uturanze neza cyane imana igweze umushe turanga isirimba gato Mwizina ry'umwami Yesu. Bibiri iravuga ngo abashaka Imana
ngo bagomba kwizera kw'Imana ibaho tukemere kwitwa ukutari nubyemera uzaba wishinye umugani ariko numara kumenya neza uriwe hari umwanzuro uzafata umuntu afata umwanzuro iyo amaze kumenya ariko cyane mu rugero rw'abantu bakuru apana mu myaka umuntu mukuru tazakana gucibwa umugani anesezwa no kwitwa ukwari abyemeza umutima we kubwo kwizera afite ijya myaka yose mwose yarakira umwana ngo yakaza yumva ko kwitwa umwana w'umukobwa wa Farawo bihagije ari ibwami nta kindi kintu yokora nta mwanzuro ashobora gufata ngo amaze gukura ngo kwizera kumutegeka kwanga kwitwa potari Yesu yarafuye arazuka arahari ni muzima mu izina ry'umwami Yesu wanesheje tumuzamure icyubahiro Yesu watsinze haleluya ayibaswe Yesu w'i Nazareti Yesu watsinze kubera ko dushaka Imana umusi kuwundi tugakora ibikorwa dushaka kubona mu maso y'Imana tuzatwemera ku Imana ibaho natangajwe n'ijambo ryo kwizera muri Bibiliya iyo umuntu ateye intambwe yo kwizera iyo umuntu ageze mu rugero rwo kwizera ku Imana ibaho n'umwami Yesu akora imirimo n'ibitangaza Imana isigaye ndikuzuriza ahandi hantu hose uzuwa mbese uzusa n'umuntu ukiranuka utaragira umurimo n'umukora ibi bikorwa by'Imana byose mubikorane kwizera mu izina ry'umwami Yesu nijyo jambo nashatse kubabwira kugira ngo twumve abashitsi iyo umuntu amaze gukura azayanga kwitwa uko atari nimwakire ijambo ry'Imana twe dufite kuzaza kurondogora hano.